Ariacire, dar care e cine nicia? Ce ringani? Are cu misi, icha cu social media. Eu cu numo gabo, iată abana batano. Apoi gushingirwa n'undi mugabo. N'undi mugore. N'undi mugore, sorry. Ego. Ah, birya bintu byankoze ku mutima. Birya bintu niyo mpamvu byatumye nange nasa nk'uwatura nkavuga. Cyarambabaje. Mugani wura mudamu niwe wavuze ngo se arabaza leta niyo abagabo seje bagenda bagumeza babyaragura babyaragura. Abana niho bahera babamayibo. Okay. Uwo kabona umugabo wari kwishimisha n'undi mugore. Ngiyewe ku bwanje ntakubeshye. Harya mu Rwanda nta gihano cy'urupfu kibaho. Kibaye gihari namushyira mu ngunguru y'amavuta. Nge ubu none abagore bose ndabadefanda. Nta makosa bagira. Umugore ahubwo agira umutima woroshye waje ukamusanga arakumva. Ikindi kandi ureba inyungu z'abana. Ariko nakomeje kuba navuga ngo umugore wirwanyeho ngira ubuzima bunkomereye tukabwirirwa tukaburara umwana akabura amafaranga y'ishuri ariko ubu ntekereza kubera n'Imana si tubiri byo kurya urabona ko ntoshye barya inyama byose rero hari abagabo bagira ibibazo byo kurangiza vuba dufite product tubaha hari abantu bikinishije babashwe n'ingaruka zo kwikinisha hari product tubaha mbese tugenda tubafasha mu bijyanye n'imyororokere Remy, take time, greet every person where you stay. I think nizere ko mumeze neza cyane aho muherereye mu nce zigiye zitandukanye hirya no hino mu gihugu turimo cyacu cy'u Rwanda amajyepfo amajyaruguru burasirazuba n'iburengera ryabwo reka ngushimire wowe wakoze subscribe ku Mutako TV nawe utarakora subscribe yuke gukora subscribe kugira tubashe kubana mu biganiro bikurikira tubagezaho inkuru nyinshi zigiye zitandukanye ibyamamare ubuzima bwa buri munsi ku muntu ku giti cye bivuze ngo naho tutagera ushobora kwihazira ngo merereye hehe ndi kuri Green Square Garden Park ahantu bafite ubusitani bwiza cyane bakira amakwe ibirori byinshi bigiye bitandukanye uramutse rero wifuza kuba wahakorera nawe ikirori nyura muri description twandikire tubashe kuguhuza nabo ku buryo bworoshye kandi bwiza bahatangira ku giciro cyiza kandi giciriritse nuze gucikwa mwibuke gukora ibirori mukurikije amategeko atangwa n'inzego z'ubuzima bitewe n'icyorezo turimo cyo kurwanya COVID-19 kuri kamera zacu rero murahabona umukobwa mwiza cyane ufite inyinya mu kanwa heza nagari cyane nkaha ikibuno cyuzuye intebe sinzi ukuntu turi mu byitwaremo yabaye ntoya shua ndi kumwe n'umukobwa hano cyangwa se female akaba ari umumama w'akana kamwe nibyo na wenda nagukosoraho ntabwo navuga ngo ndi umu female ndi umugore w'isezerano okay ariko umugabo twaratandukanye oh nibyo wenda nka kwa kundi abagabo basigaye bati ngo baga ntibakomeze gukora inshingano zabo z'urugo egera mikoro neza rero ko bimeze ufite umwana w'umuhungu ufite umwana w'umuhungu imyaka ingahe imyaka itandatu ubwo se impamvu tutarajya neza mu kiganiro mese ngira amatsiko impamvu umugabo wawe yigendeye si yaba yarazengejwe n'icyo kibuno cyawe bitewe n'abagabo reba uburyo bakirebaga tutaratangira ikiganiro wasanga
Basanga yarafushye abona tabiva barabatishwida reka mbe nikomereje. Rero wowe kubera ko wenda sunyumve nabi uracyari umwana. Burya mu rugo abarwubatse nibo baza amabanga yaho. Ntagushobora kuba ari ikibuno cyatumye wenda ngo agenda kuko oya. Burya mu rugo ni amabanga menshi. Nawe ugeramo uzamenya byinshi byihariye. Ubwo se kunyisa umwana ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga ko nkubita mu myaka. Eh. Naringize ngo wenda kandi utaranubaka. Nenye ngo kuri oya. Gahunda yenda. Oya. Kuri ubaka uracyari mbese uracyari. Nge nanyize ngo ntabwo urubaka. Nenye ngo ni Ene sinzi ko biri mu nkundire ndabona tutangiranye ibitwenge byinshi cyane. Nk'abantu banyita umwana koko mama keza zanyita umwana papa keza anyita umwana n'uyu nguyu anyita umwana hari umwana utumutsima koko uzamuwe umutsima ureko ninanirwa. Icyo nanishatse kuvuga ni uko warumbajije impamvu twatandukanye n'umugabo nanyishaka kukubwira kuko utaragerayo mu rugo burya habera ibintu byinshi bitandukanye rero nurugeramo singusuzuguye nawe uzabimenya. Kuki abantu benshi bakunda kuvuga ngo niwe ufite ikibuno cyiza kandi cyoroshye muri East Africa ubona ari ihe mpamvu ibitera? Njye ntabwo mbizi. Ntabwo mbizi, nakuze mbo nisanga uko meze, ntabwo mbizi impamvu babivuga. Turi kumwe na wa mukobwa ufite ikibuno cyiza muri East Africa. Turi buze gusaba kameramani anahaguruke mu kanya kitwereke. Abyakire ntabwo ari kinini cyane kiraringaniye. Ariko uremera ko ugifite? Mfite ikibuno. Ufite iki? Ikibuno kandi cyiza. Kigendera kuri discipline kidahungabanya. Ngo cya kibuno kigendera kuri discipline. Ntabwo gihungabanya umutekano. Ni iyihe mpamvu wiyumvamo ko ufite ikibuno cyiza? Iyo nirebye kuko ngiye no ku mubiri wanjye. Ku mubiri wanjye ubusanzwe umuntu ashaka kuvuga ati nkunda amaso yanjye nkunda iki ariko ngiye ku mubiri wanjye nkunda ikibuno cyanjye. Kuko iyo nambaye mbona mberewe kubera cyo. Kuki wumva nyine ni ihe mpamvu ituma ukunda icyo kibuno? Impamvu muri ino si hari abantu benshi bifuza kugira ibibuno binini wenda badafite ibyo bakumva bitabahagije rero ngiye icyanjye kubera kimpagije. Kandi ari natirere niyo mpamvu ngikora. Nge ntabwo nabyemera nakozeho. Kukibona ko nakibonye ariko ntabwo nshobora kubyemera. Si byo kamerama kuko hari abambara, hari ibibuno tuzibagura. Hari ibibuno tuzibagura by'amakariso. Hari nabo njya mbona biturikiraho ugasanga yicariye kirida kiraturitse. So nge ntabwo nshobora kwemera ko ari ikibuno cya nyacyo. Nicyo pe. Tangira wibwira abantu amazina yawe. Murakoze, nitwa Niyomushumba Françoise. Nari maze iminsi mpuze. Ubundi ngira ibiganiro ku macana atandukanye wenda sinyavuga. Yego. Ariko muri ino minsi hari ibintu nari mpugiyemo. Hari utuntu nari ndimo kwihugura, niyo mpamvu nta yindi kuboneka. Ariko ubu abakunzi banjye baratangira kunkurikirana kenshi ku Mutako TV. Barajya bankurikirana kenshi. Turi kumwe na Niyomushumba tugiye kuganira cyane cyane topic dufite uyu munsi. Tugiye kuganira tumenye impamvu abagabo bata ingo zabo cyane kumva nawe byamubayeho. Niyomushumba rero yari yahoze ababwira ati ndi umudamu ufite umwana nari mfite umugabo ntabwo byagenze neza ndetse kandi ni byinshi cyane turi buze kumuganiriza. Niyomushumba kandi akaba ari we mudamu cyangwa se mugore ufite ikibuno cyiza muri East Africa. Kuki ikibuno cyawe batavuze ko ari cyiza muri Afurika? Kuki kigarukira muri East Africa? Ubwo urampi uraza kongerera ku migabane hose. N'ubu bushobozi bwacyo bugarukira. Ubwo nawe nawe ni Mutako TV. Ubu ndizera yewana. Kiragera hose. Shkida na mbaraga ni mfite. Uriwe uri bitangemo ubuhamya. Ndi butanga ubuhamya. Okay, reka ngushimire we dutangiranye ikiganiro. Nizeye ko turaza kukijyana ku musozo nubwo mbona ikirere kitameze neza.
wibuke gukora subscribe nicyo murangushishikariza nawe wayikoze reka tugushimire like comment and share dukeneye ibitekerezo byanyu kugira ngo tubashe kumenya ibyo tubahereza niba koko bibanogera uramutse ukeneye kwamamaza ibikorwa byawe ushobora kunyura muri description ukatwandikira ukaduhamagara tukabasha kukwamamariza kugira ibikorwa byawe bigere hirya no hino hatandukanye niyo mushumba niwe mutumirwa dufite aka kanya tukatugiye kuganira nuko urwo rugendo umaze gushaka hari ukuntu umuntu ava muri mariage ibintu bimeze neza cyane byatangiye gupfira hehe wenda nubwo uyu munsi ntago nditeguye cyane kubivugaho cyane ariko urugero urabona ino nkuru imaze iminsi ica ku ma social media y'ukuntu umugabo yataye abana batanu akagiye gushingirwana n'undi mugabo n'undi mugore sorry yego biriya bintu byankoze ku mutima biriya bintu niyo mpamvu byatumye nanjye nasa nk'uwatura havuga kuko buriya abadamu benshi batabasha kumenya amacano wenda bavuge ni benshi urugendo rwanjye kuba narasezeranye umugabo agaturwa akagenda ni ibintu bivunanye ni ibintu bigoranye yaragiye ansiga mu makredi ya banke twari twarafashe ansigira umwana muto w'imyaka ibiri ubu hashize imyaka ine dutandukanye gusa mfite amakuru ko yashatse undi mugore kandi ntago mu mategeko twari twabirangiza rero kiriya kintu cyarambabaje mugani w'ura mudamu niwe wavuze ngo isarabaza leta ni abagabo se bagenda bagumeza babyaragura abana niho bahera babamayibo kuko nk'ubu umwana wanjye ntago amenye ngo yabonye imenerivare ntamenye ngo yabonye umugati ntamenye ngo yabonye iki ese nkibaza umwana wanjye nagirirwa amahirwe agakira azaza mwite se ni ikibazo gikomeye nge nico ndi kubaza abagabo nona murabata bagasonza bagahura n'ibibazo ba mama babo bakagenda bakikorera udutaro bagakoropa bakagira uta abana bagakura umwana yagirirwa amahirwe akiga ukaza ukavuga ngo ni papa ni ikibazo rero bino bintu leta igomba kubihagurukira wenda tuzafata uwundi mwanya tuvuge ku rugendo rwayo wenda ni mu ncamake ubutaha tuzabiganiraho birambuye yego twarabibonye kuri social media umugabo ari mu rukiko ari gusezerana n'undi mugore umugore arazazana abana yari amarira byari ibintu byari biteye agahinda so wowe kirya gihe wumvisha uriya mugabo yari nko gukorerwa iki pe reka ntakubeshye narari umuciri urwa pirate oya ntago umuciri urwa pirate yego ntakubeshye si uburyarya nabonye abantu ukuntu barira imbere ya kamera ndarira ngiye nabanje guhamagara umuntu ukora kuri Afrimax umwe mbere yo kuyireba ntangiye kuyireba ntago ndi umuvuga izina ndamubaza ise muri gutwika cyangwa nyirebe avuga ati biri kuba narayirebye ndarira nongeranye isubiramo ndarira ngewe uriya mugabo ntakubeshya nyine mufiteho ubushobozi sumbwira ngo naguca irya pirate uzi abana ukuntu bavuna kubarera ego uzi umwana kukubwira ngo nkeneye icyo kurya ukakibura ni ikibazo ikintu cya mbere kivuna umubyeyi wowe ukabona umugabo wari kwishimisha n'undi mugore ngewe ku bwanjye ntakubeshya harya mu Rwanda nta gihano cy'urupfu kibaho kibaye gihari namushyira mu ngunguru y'amavuta ngewe nicyo namucira ni rwo rubanza namucira rega birababaza mwabagabo mureke twisubireho biravuna kurera wenyine ngewe ubikubwira ndabizi biravuna noneho uri ukennye udafite epfo na ruguru wakajya gusinda akarya inyama akajya mu ndaya kandi uwo mwana muba mwabyaye ntabwo ari wowe wategetse mu mubyare kandi mwa mwana ashakanye mukundanye yes dukundanye urumva hano bibabariza none ukajya kuri ka gahinda ko kuvuga nk'umuhungu wanjye twari twashaka twari dukundanye imyaka icyenda kuva muri secondaire mu wa kabiri dukundana imyaka icyenda tujya twabana urumva ko ni igikomere nta wundi musore nigeze nkundana nawe rero niho usanga abantu barahahamutse wababwira ngo ibyo urukundo akakubaza urukundo se rubaho nta rukibaho rero njye uriya mugabo ufite ubushobozi namushyira mu ngunguru y'amavuta ntabwo byoroshye niyo mushumba kuki sinjya kuvugira umugabo ndi impande zose kuki nagiye mbibona uriya mudamu
hirya no hino nagiye mbibona avuga ati njewe byaranatangiraga akajyamagarwa ya masaya naya kandi turyamye mu buriri ako se buriya nta nandaro yaba yaratekira kintu iturutse hagati yabo bombi n'umugore akaba yagiraga kosa korera umugabo cyane ko abagabo twivumbura vuba abagabo tumeze nk'abana na bibiri icyo kinyira kivuga ariko ni mukuru abagabo dukeneye gutateshwa sibyo kuki se njye utantete nyine ibyo nibyo ntajya nemeranwa namwe kuki njye utantetesha nkakora kuri icyo kibuno cyawe ubusubana ndu umugore mubi oya mama oya kuki se njye utantetesha mukavuga ngo muri abana nta guciye mu ryuvuga icyo warushatse kuvuga icyo bapfa cyose naho umugore yaba afite amakosa nge ubu none abagore bose ndabadefanda nta makosa bagira umugore ahubwo agira umutima woroshye waje ukamusanga arakumva ikindi kandi ureba inyungu z'abana hano hari abantu benshi bubase ingo atari uko zibanye neza ahubwo bari kureba inyungu z'abana rero icyo yaba yaramukoreye cyose narebe inyungu z'abana ngo reba bari abana okay uravuga ati barebe inyungu z'abana ku giti cyawe nka niyo mushumba umugabo mu gihe atandukanye n'umugore urumva icyo gihe umugabo yagakoze iki umugore yagakoze iki icyo gihe kuko n'umuntu kujya babane mu nzu bashwana icyo tuzumva umwe yishundi batandukanye ariko agakomeza agakora inshingano zo guhahira abana n'izo kujyute no kurihira amashuri kuko ubuzima burakomeye natwe twese turabubona okay turacyari kumwe na niyo mushumba turimo kuganira ku kintu kijyanye n'ingo z'ubu turi kuganira uburyo hagati n'umugore n'umugabo bakabanye ko byakagenze arimo kutuganiriza ari gutanga inama nziza ngira ngo namwe mudukurikiye mubashe kumviraho muduhe comment twumve ibitekerezo byanyu mbere yuko dukomeza hari abantu batazi ngo niyo mushumba ni muntu ki ese nyuma yo gutandukana n'uwo mugabo wabonye akazi urakora ni muntu ki akora iki okay urakoze wenda abafana bashyashya wenda nibwo bari bubone ariko abandi bazi ibyo nkora gusa tugitandukana ubuzima bwaranshaririye ubutanze abazaniye amafoto uko nanganaga napimaga ibiro 40 akundi gupima ibiro 72 witeka bw'icyubahiro kuba ikibuno cyariyongereye urumva rero muri icyo gihe nicyo nanashishikariza abadamu nimukore umugabo ntagushuke ngo guma mu rugo ngo nzajya nguhahira oya mugomba gukora si ubundi akoze agisida akoze impanuka kubera wa mugabo apfuye waramenyereye sinjya mbishyigikira yebura nimba akubwiye ngo icara ibona nagushingiye n'akabotike ku muhanda hafi aho kuko hari abavuga ngo nderera umwana ndabyumva pe kuko n'abakozi ntago buriya baturerera nk'uko tubishaka ariko uve mu rugo ubuzima burahinduka ariko nakomeje kuba navuga ngo umugore wirwanyeho ngira ubuzima bunkomereye tukabwirirwa tukaburara umwana akabura amafaranga y'ishuri ariko ubu ntekereza kubera n'imana si tubura ibyo kurya urabona ko ntoshye barya inyama byose ndetse nabona n'abashonje icyo nabahawe uratoshye ibyo nkora ducuruza products zitandukanye zituruka mu Bushinwa no muri Malaysia dukorera mu nyubako ya Tedemiri ushobora kuba uri mu Rwanda byakugeraho ushobora kuba uri muri Afurika byakugeraho uri muri Amerika Canada hose turabyohereza iyo ubikeneye n'aba diaspora mu bazi za product mbese bo ndanabashimiye ni inshuti zanjye ntago ndi buvuga amazina yabo bo bariyizi inshuti zanjye umva ndabashimiye mu mba hafi rero hari abagabo bagira ibibazo byo kurangiza vuba dufite product tubaha hari abantu bikinishije babashwe n'ingaruka zo kwikinisha hari product tubaha mbese tugenda tubafasha mu bijyanye n'imyororokere n'abamama batagira ubushake abarwaye ama infection bo n'abadamu cyangwa abakobwa bakeneye guca imyeyo cyangwa kuza nabyita mu wundi mu kinyarwanda bavugaga kuza mu rugohero ya n'ababikeneye nabo baraduhamagara turabafasha nzi ko benshi byabagiriye umumaro ndabona ikirari cyabaye nabi ndi kugira ngo duce uburyo umwete rero abo bantu bafite ibibazo n'ibindi bitandukanye njye nsiga nimero yanjye nabarangiye aho dukorera nimero yanjye ni 0788 64 93
091 Biramorimwe 0784 93 91 3. Gusa ikindi nibutsa abantu baba diaspora mujye mureba abantu mujye guha amafaranga yanyu kuko hari abantu batwicira izina babohereza amafaranga bibabohereza ibyo babatumye ugasanga natwe batwicira izina mbere mujye mubanza mureba umuntu mujye guha amafaranga nge sindimo mubaye arye ariko harimo abandegera ko babohereza amafaranga ntibabaha ibyo babatumye tukira aho ngaho urakoze cyane niyo mushumba ubona ari iki gitera umugabo kurangiza vuba kurangiza vuba harimo ibintu byinshi harimo stress harimo kuba afite uburwayi nka amibe cyangwa diabete cyangwa hypertension harimo no kuba wenda ari umisemburo ari umisemburo mu cyo kigaba afite ugasanga bimutera kurangiza vuba ndabona ikire kitameze neza dushobora kuza guhindura ahantu twari turi tukagaruka tugana ku musozo w'ikiganiro uyu ngwe yaracyari umutako TV nuveho turagaruka mu kanya